Tariana akabyihanganira ariko kubikorera umwana ndera w'umugabo ntabwo bishoboka ndigengesera kuko ashobora kuvuga ngo ntabwo ari mama niyo mpamvu ari kunkorera ibi ngibi ari mu rwango kurera umwana utabyaye biravuna sabe biravuna bivuna umutima biravuna biravuna cyane bisaba imbaraga nubona umuntu yarareze umwana atabyaye umbaje ibintu nigeze kumusubiza impeta yego nigeze kubikora ndamuhamagara twicara ahantu ngira gutya utakira ibyawe ndamubwira ntakira ikinyoma cyawe ndayimuhereza mubwira ko ntashoboye kugendana ikinyoma yes rengo usuze kandi mwifurize ibihe byiza mwo gukurikiza Zimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko aho uri atandukanye mu bihugu binyuranye murimo ku isi nizere yuko ibintu bimeze neza kuba bitameze neza ndamukomeza iteka niyo kintu nkunda kubabwira nta kindi kintu nabaha kubera yuko tutari kumwe cyangwa se kubera yuko ntumvise agahinda kawe ariko komera kandi wihangane buri muntu mu bagukikije cyangwa buri muntu mu bari ku isi afite ikibazo cye nawe icyo cyawe cyihanganire kandi usenge wizeye iteka nta muntu nzi wasabye Imana ngo yange kumusubiza ahubwo bisaba gutegereza wihanganye ukumva ko igihe cy'Imana nikigera izakora muri icyo gihe urimo nyine uri mu gihe hari kuba mu gihe Mutesa hise wise wikanga aya bivuze n'ukuri hari igihe umuntu ari mu gihe ahubwo ntitumenye kubara igihe cyacu ntitumenye kumenya ngo ubundi iki gihe ndimo kimeze gute ukabona byinshi biraguhangayikishije ibibazo biraza bikurikiranye nta gisubizo ubona nta kizere ubona ukabona donc nta hepfo nta ruguru ariko nta mpamvu yo gucika intege hari ni ibibazo bimeze nk'indahekana kuri umuntu abyara indahekana umubyara wa mbere mu gihe utangiye gukomera umugongo undi agahita yinagamo nta kwe kurakarira Imana niko biba byagenze tujye tusaba Imana kuduha imbaraga zo kumenya kubara ibihe no kwakira ibitubayeho niba uri mu bihe bigukomereye wibuke hahandi ibyari bikomeye cyane ukahava cyangwa wibuke hahandi byaryoshye shimira Imana nakiriye Pastor Mutesi nyuma y'igihe kinini tutamubona muraza kumenya aho yari yaragiye Mutesi arigarukiye wa mugani ngo Mutesi arigendeye kose niba mwaramunjyana mukangarura ariko mana muraza kumenya impamvu yaramaze igihe adahari ntabwo ari we ntabwo ari njyewe nibyo yabihe nyine nkuko nabivuze reka tubanze isengesho Imana tuyishyira imbere ikiganiro kize nyuma Data mu izina rya Yesu turagushimiye icyubahiro n'icyawe igihe cyose uri umubyeyi tukaba abana kandi dutewe ishema no kuba abana bawe ubereye mwiza abagutegereje bose n'ubugingo bwo gushaka turagushimiye ku bwa byose turagushimiye ku bw'ibihe byose kandi turagushimiye ko ijisho ryawe ritatuvaho n'ikiganza cyawe kidahwema kudukorera imirimo n'ibitangaza sengeye umuntu wese ugiye kurikira iki kiganiro kugira ngo imbabazi zawe zikomeze kumubaho kandi ubuntu bwawe mwami bukomeze kumusaga urakoze icyubahiro n'icyawe tubisabye mu izina rya Yesu Kristo amen arakoze cyane Pastor Mutesi ati nsengeye umuntu uzakurikira iki kiganiro niba hari icyo uri gusaba Imana niba hari ikintu ufite mu byifuzo byawe kirasengewe amen n'interpretation isengesho bitemewe mute bumeze neza cyameze neza biragenda biragenda ariko ndabona ufite akantu k'ibyishimo kuri wowe ariko nuno umuntu ukavuga utari aka kantu k'ibyishimo ariko nyagasani we gusa neza byo si ntibikoraho komanteri nabonye bavuga ngo wa mugore wasabye kandi wanjye uramuzi Chase urasa neza aha hano ko baguhemba utanabyaye ibintu byose urabyakira nyine hari ibivugwa cyangwa hari ibibaho munakabyakira gakomeza urugendo nibyo ngo byo waruvuze muri make uvuga nk'umunyabwenge twebwe tukavuga nk'abaswa aya njyewe nakuze nasanze ku isi ijambo kandi nzari hasiga rivuga ngo wanze kuvugwa yaheze mu nda ya nyina rivuga ngo mbese umuntu wanze ko bamuvuga yanze no kuvuka iyo wavutse rero uravugwa ibyo ugomba kubyakira njye niba ari ikintu cya mbere ku isi natinyaga sabe no ruvugo umuntu yaramvugaga nkaba najya mu nzu nk'ikingirano
ariko naje gusanga ari giye imbere ibiryo bikambera imyambaro bikambera ubuzima ato wirukankana umugabo kabumara ubwo ubu naje kubigira ubuzima ncaha ngo bavuze ibiharango bavuze none naje no gukora ku musozi uruvugiro ahangaho barakuvuga aho barakuvuga kweri kweri niyo wabo meze gukomeye ushobora guhita ubivamo hano bagushyiraho amatwi ejo bakagushyiraho amahembe ejo bakaba we hano barakuvuga rwose hanawo ngitangira kuhavugirwa nari ngiye kubivamo bandika komantero kararuhangayitse ibintu n'ibikingi ibintu n'ikereka ubwo nyine ntuzagaruke nyine ubwo ntakunda none ubu ngubu ato naje gusanga ari ibisanzwe ahubwo iyo batavuze nibwo ngira ikibazo nawe kuvuga ko n'ubuzima Mutesi amaze iminsi ahagana hehe ngira ngo haciyemo mezi agera muri atatu ego amana tutaganiriye yes haciyemo igihe kinini cyane ntabwo uziko twahajemo ibyago yego twagize ibyago ariko ibyago bihagarika ubuzima se yega kuganira nikwiye guhagarara ahubwo ntukwagizemo ibindi bibazo nawe twagize ibyago ndanimuka urumva nta nubwo nkikwegereye mbere nyine ntago ariyo mpamvu twasaga n'abaturanye ariko ubu narimutse nagiye mu cyaro nta kibazo niyo mpamvu rero ntaboneka kandi hari n'ukuntu nyine umuntu ahita ajya mu bindi bintu akaba avuye mu bindi bintu Ubuvute nagiye mu cyaro usinkiboneka umuntu umwe agahita avuga ati reka nkugurira imodoka izajya hakuvana ariko tukubone buri munsi aya kareka pe aya ntago ariyo mpamvu nari neretswe nabi rero ariko ukuntu umuntu ayobagurika cyangwa agahubagurika mwiyereko aya ntago ariyo mpamvu nyine urumva nabaye umuntu wanjye nyine nihugiraho kubera utuntu twinshi n'udutambara n'uduke twose umuntu aba arwana natwo hari igihe umusirikare iyo ari ku rugamba batamubona mu birori ntibamubona mu bandi bantu ariko iyo rubaye nk'uruhinduye isura kuko rutarangira bajya kubona akabona yambaye kositime yatashye ubwo atanambaye uniform akazishyira ku ruhande ariko iyo ari kurwana n'umugore ntamwibuka n'umwana ntamwibuka urumva rero nanjye maze iminsi hari utuntu ndi kurwana natwo ku buryo utari kubifatanya no ku ego ntabwo nari kubifatanya ariko nagarutse abambazaga mutesi dore nguyu duherukana mu mpera z'ukwa munani nanjye mesaje zari zimereye nabi duherukana mu mpera z'ukwa munani aho ngira mutesi se afite ikihe kibazo mutesi se ararwaye mutesi se erega mujye munamwibariza dore cyangwa mujye kuri shene ye murebe ibiganiro biba bihari kurigira neza iwawe ho hari ukuntu nabibonye usigaye bishyiraho kenshi mujye bakubuza ahandi bajye bakurebera aho ngaho ndanashima imana agira neza sibyo ko ari n'umuntu wishimira kuba ndi kukubaza ibibazo byawe kubera ukuntu biba byoroshye ngira ngo wenda nicyo kintu bakunda anya kandi wowe ukaba ubivuga bikomeye niba uzi ko byoroshye njye nibariza utuntu tworoshye gusa nta munyamakuru wazi byoroshye ibibazo by'abanyamakuru ushobora kubyita ibyoroshye ugasanga byarakorohanye wa mugana yego wari umaze iminsi mu duki rero bo maze iminsi ndi kubakagira neza n'ubuzima bwa mutesi yego cya mbere ndashimira imana n'abakunzi banjye n'abakunzi bagira neza gira neza ubimeze neza za ntambara zose zarahagaze nawe ndagushimira ndetse na cita mwahagararanye nanjye muramfasha by'umwihariko sabe bamfite nk'abantu babiri mba numva ashaka gushimira ndetse batatu uwa mbere yitwa Fanny aba muri Australia ahagararanye nanjye cyane n'undi witwa Beyo wo muri Amerika n'abakobwa banjye undi nawe ni umuntu wa niwe duherukana telefone yazimye ya umuntu umwe rero yaravuze ati ndemeranye gure ako twongere kukubona ni wa wundi se wo muri Finland ngira ngo n'uwo nguwo aga no muri Finland hari abantu nyine badakunda no kuvugwa nta wamenya ariko ahari ndamushimiye nisegura iriya telefone yazimye irimo mesaje 600 n'amanimero y'abantu izo mesaje nta nimwe nasomye izo nimero ntazo ngifite njya kubona nk'aho umuntu aranyandikiye ngo kubera icyo utansubiza ni ukuri nta mesaje nimwe ngifite n'amanimero ntayo uyu nyandikiro nanyibwire umubwire n'icyo twari twaganiriye ngira kopi y'ibyo mu yakohereje ibyo yanyohereje nta bundi bwemezi nta bundi bwirasi hari n'abasigaye banuka nkabona anyandikiye amagambo mabi ariko ndamwumva afite ishingiro kwandikira umuntu
amezi atandatu agashira atagusubiza kandi ubona ko ibintu byagiye nuko byangendekeye yazimye irimo ibyo bintu byose ndashimira Imana rero nshimira n'umuntu waguze indi yo kugira ngo ikore akazi aravuga ati ngiye hoya nago ngiye ngomba kukubona nabandi bakakubona neza kabisa nanye nizima nzababwira nagara wa pasteur niyo utaba pasteur niyo wabukora hano muri jardin ariko ibyo ukora bifitiye umumaro abantu bamwe na bamwe bashobora kubiha agaciro hari igihe boss avuga ati reka ngure indi telefone sinzongere kukubona sinzongere kukubona naba boss bawe reka yego nigabara nabo boss banje nibo batumye nicaye hano sabe babaye badahari bankurikira ntago nge naba nicaye hangaha ubwo rero Imana imuha umugisha uwo muntu kindi gira neza arongera akora nanjye naratangiye kongera kwakira abantu ndashimira Imana ko dusigaye dufite aho dukorera heza ya heza Imana yabwe icyo yabagize yes yabagira neza TV ikindi gira neza yafunguye ministeri gira neza ministries isana mitima jambo ry'Imana ibintu byose twakoraga yego butaha muzumva byabaye n'idini itorero ryo nyine rihoraho ni rya Kristo narafunguye umurimo w'Imana uwo kushinze ministeri yego ihereye kuri jyewe n'umuryango wanjye nta bandi bantu kereka undi wese wumva yayizamo duherutse kugana na Gitwaza aravuga ngo ntabwo umurimo w'Imana uhera ku mafaranga uhera ku muhamagaro umuhamagaro ni uhamagara amafaranga n'abantu bayafite bakaza mu kubaka ibintu bikomeye ariko ubu nashinze ministeri ivuga butumwa mpereye kuri Mutesi n'umuryango we ubwo abandi bose bifuza kuyizamo itsoke sidini ni ministeri ishobora kubamo umuntu wese nawe wayibamo n'undi yayibamo niyivuga butumwa isana mitima gufasha abantu abakene abababaye iki nibyo ngibyo ministeri yagira neza ikora ya ndumva ari ibyo mwabyumvise ubwo bakeneye kujya muri iyo ministeri hari abangira bati gahonga irashinze nawe arayifite hari nagira neza dekoro nayo ntabwo nayibagirwa yambika abageni n'abatekera mujye mugerageza kuduteza imbere nagira neza ku izina ntacyo mujye mugerageza kuduteza imbere biba byiza gira neza hari igihe nyine abantu turagukunda kandi bagakoresha ubukwe ejo bagakoresha ubundi mujye muza muduhe n'ibiraka muduhe icyashara Imana izajya ibaha umugisha mwinshi cyane byose turabikora nkuko bisanzwe rero uyu mubyeyi tuganira nk'umubyeyi tukaganira nk'umupasiteri njya abona amavideo yawe asakara ahantu henshi bivuze ngo ibyo uvuga bishobora kuba bigira akamaro gakomeye kuba bikurikira yaba bareba hano ku kiganiro cyangwa se n'ababibona nyuma babikuye ahandi hantu niyo mpamvu mvuze ngo bishobora nta bushakashatsi nakoze ariko nkeka ko ibi biganiro hari umumaro bigira hari icyo hari abo bifasha hari umuntu ubyumva akagira ikintu ahindukaho hari umuntu ufata imyanzuro runaka myiza mu buzima bwe kubera yuko yumvise ijambo ry'ihumure nk'uko bivuze cyangwa se yumvise kugira neza kw'Imana biciye muri gira neza nk'uko bivuga cyangwa se nawe akaba yagira neza kubera yuko yumvise ko kugira neza ari ngombwa bivuze ngo iyo ministeri ishobora kuba ifite izo nshingano cyangwa se uwo murongo hanyuma nk'uko bisanzwe kandi koko mba nshimira n'abantu bamfasha kugira neza njya mbabona bakamfasha iyo nkoreye umuntu ubuvugizi bamugeraho akambwira ati bangezeho Imana ibaha umugisha dusanzwe tuganira ku muryango by'umwihariko tukaganira ku buzima bw'urukundo bizarangira ubaye umudokteri mu buzima bw'urukundo ariko narumva by'urukundo ejo naganiriye na Cita mubaza ikibazo cyoroshye ariko agisubiza mu buryo bwatunguye abantu abo namubajije nti ni iki wabwira turabona ni umugabo wubatse nawe ni iki wabwira umugabo uri mu rugo none ariko akaba atishimye wese nsubiza ko nta mugabo n'umwe wishimye ku isi mu rugo yagiyemo ibisubizo n'ingero nta mugabo n'umwe wishimye ku isi yego mu rugo ariko uburyo bisobanura ushobora gutekereza ko ari byo ariko none ndashaka kukibaza Mutesi nk'umuntu mukuru kuri twebwe kindi ugerageza gusoma ibitabo yabo iby'Imana cyangwa se n'iby'isi nubwo iby'isi mba numva ngo tuzabisiga iby'Imana tuzazamukana nabyo mu ijuru si byo mute ako kagingo niko iby'isi tuzabisiga iby'Imana tuzazamukana iby'isi nyine ni ibiturimo bizarangira niki donko
wabwira umugabo utishimiye mu rugo rwe nona ari mu rugo ariko ntabwo yishimye yarugiyemo umubwira ko ari paradizo ari ijuru rito ariko arugezemo umwaka umwe ibiri itatu ine itanu akabona ariko se ko nta juru rito mbona ko nta ko mbona ari intambara no kurwana no gushaka amafaranga gusa no gusabwa ibintu gusa na ijuru rito rizaza ryari niko kutishima doko rya juru rito mwigisha umuntu yarugera amakaribura agasanga nyine ni mu bibazo gusa ya urakoze cyane arantu hamwe nemeranya na cita sinzi wende ubwo nuko wari umubajije ku mugabo ariko si n'umugore si n'umugabo gusa n'umugore n'umukobwa n'umusore ku isi nta muntu uhari ufite ibyishimo ijana ku ijana nta muntu wishimye ku isi ijana ku ijana ahantu tuzishima ibyishimo bidafite na gatonyanga kumubabara ni mu ijuru isi rero ntabwo ari ijuru nawe ibintu bigenda uko tudashaka aho na mbere nemeranya nawe aha kabiri nemeranya nawe nuko jyewe ndi umugore ntari umugabo kandi nkunda kuvuga ngo nuvuga ibintu by'ahantu utaragera ujye ubivuga gake urumva kuba umugabo ubwo sinzanagerayo kujya mbona abantu bibagisha bakaba abagabo arabivuga oya sinzibagisha arabivuga ko abizi nk'umugabo uzabagabo uzi n'ubuzima bw'abagabo aho naho ndemeranya nawe none ahandi wenda nshobora kuvuga kubera iki yakoze kubera iki yavuze yakoresheje abagabo bose ku isi ashobora kuba yashingiye ku buzima arimo akagira ngo nasaba burimo akagira ngo uko yabyutse wenda akabyukira ibumoso nasabe niwe yabyukiye oya aho nanone nshobora kutemeranya nawe oya nshobora kutemeranya nawe hari ukuntu umuntu abyuka ababaye akagira ngo n'abandi bose barababaye cyangwa akabyuka abona abantu icumi bababaye mbona mwebwe muhabwa amakuru n'abantu bababaye ndababaye cita ndababaye sabe akagira ngo abagabo icumi bababaye bababariye abagabo bose bo ku isi bababaye oya aho nanone si mpemera buri wese yababara ku giti cye ako kuvuga ngo urugo umuntu yarugiyemo ngo tumubwira ko ari paradizo ko ari ijuru rito uruhande rumwe nshobora kubyemera mbikosora abapasiteri iyo dusezeranya abantu tuvuga ko urugo ari ijuru rito ariko nta wurusanga ari ijuru ni ijuru umuntu ajya kurema urugo rushobora kuba ijuru biguturutseho rukaba n'ikuzimu hato biguturutseho bigaturuka ku myitwarire yawe myiza ukaba wahindura iwawe heza imyitwarire yawe mibi ikaba yahindura iwawe habi imyitwarire y'uwo mwashakanye ikaba yatuma urugo ruba rubi cyangwa se ruba rwiza urugo rero nta wurusanga ari ijuru nta n'urusanga ari urugo ni mwebwe mugenda mukaruhindura urugo nta n'umuntu ugenda ngo ahite abe umugabo cyangwa abe umugore oya kuba umugabo ni urugendo no kuba umugore ni urugendo rero kumva ngo imyaka itanu ashobora kuba wenda ruzaba ijuru muri icumi cyangwa muri cumi n'itanu akaba ananiwe hakiri kare namubwira ngo nakomeze agerageze ntabwo namudekuraja ntabwo bishoboka namubwira ngo nagerageze ibyo yiringiye ashobora kuzabibona atananiwe cyangwa se ntanabibone kuko bose ntibabibonye ku isi dufite amateka y'abantu bapfuye bababaye tukagira n'ayo bapfuye bishimye ku isi dufite abantu bashaje akubwira ati naharaniye iki ngize imyaka 95 ntabwo nakigezeho ariko nabayeho nubwo nabayeho ntanezerewe ariko nabayeho namwe muzarwane mubeho ku isi dufite abantu bashaje bishimye banezerewe urumva rero umugisha ntabwo ubyiganirwa buri muntu ku isi afite amateka ye ikindi afite igitabo cye afite paje ari gusoma itandukanye n'iyundi bidakunze ihangane udashingiye ko ku bandi byakunze ngo ubigire intambara nta wiha ikindi imana irisa ikindi igeno rya mutesi ritandukanye n'iryawe hari n'ukuntu mvuga ngo ndababaye cyangwa ndakennye mpereye ku bukire bwawe ntahereye no ku bukene bw'abandi noneho igihe kinini dukunda gutaka kubera ko tuzi basabe twiganye
tungana baturushye aho bageze eh baturushye imibereho nyamara ntitureba abo tungana twiganye natwe turushye imibereho ugasanga turi gutaka dutakishwa n'ibyo abandi bagezeho ariko tubaye turebye ibyo twageze abandi batarageraho twakanyuzwe tugashimira imana aho ibintu bigeze so urugo rwaba paradizo kimwe nuko rutaba paradizo ariko nta muntu ukora umushinga w'urugo rwita rubi oya warwita rwiza kazarwana nuko ruba rwiza buryo umusekare ku rugamba agomba kurwana agatsinda cyangwa agatsindwa ariko bigaragara ko yarwanye byibuze umuntu akavuga ngo waragerageje nababwiye ko ishimwe ryo mu rugo bahereza umugore cyangwa umugabo ni rivuga ngo byibuze waragerageje ariko nta ubyuzuza ijana ku ijana nta uhari so rero urugo nta heza hisi ushobora no kuruvamo zingaho ugiye niho heza ugasanga niho habikuruta ko wari kurugumamo so nakubwira ngo wihangane kugeza ku munsi wo kwihangana kwawe igihe umuntu ageze igihe kwihangana byanze kandi nkunda no kubwira abantu dukunda gufata abantu tukaba breminga cyane tukabacira urubanza tugakubita amabuye intosho hari igihe umuntu ananirwa ariko n'igihe umuntu ananizwa kandi wananijwe n'uwananiwe nta muntu nta cyapa bafite ngo tubatandukanye mitima yabo ngo bafite icyapa kivuga cyati byaraza ariko yarananijwe baramunane uriya umugore yaramunanije umugabo yaramunanije oya twese tuvuga ko bananiwe urugo rwaramunaniye hari numva ayo magambo agahita deprima ugasanga ari mu bitaro agiye no kwiyahura akurikije imbaraga yakoresheje ngo yubake wo bubakanye akamunaniza yari ukuntu muri sosiyete bari kumwita ikirara cy'umugabo cyangwa cy'umugore yariba imbaraga yatakaje agahita deprima ako kanya akanga abantu nawe akiyanga akavamo no kwiyahura cyangwa kwa kundi turi kumva abantu bamerewe nabi rero twagakure no kwicecekera kuko ntituzi uwananiwe n'uwananijwe bose barasa yego pastor arakoze cyane ubwo ibyo ni ibisobanuro bye nkawe nkanjye ibya kita nawe nibye nibye hanyuma pastor hano hari umwana w'umukobwa nyina yashatse umugabo wa kabiri hanyuma uwo mugabo amaze gushakana ubu ngubu arimo arasaba umukobwa ko baryamana kandi natemera hari byinshi ari buze guhomba kubera yuko uwo mugabo wa nyina amufatiye runini cyane mu buzima uyu mukobwa yifuza kumugira inama gusa sinzi umugabo wa nyina ukuntu bamwita ikibazo nakibajije umuntu witwa Kadafi igisubizo yampaye ntabwo arakikubwira oya ntabwo uzi ikintu nsetse mperutse kubona umwana bamubaza ati umugore wa papa wawe utari mama bakubwiye ko yitwa Mukaso atubwa umugabo wa mama wawe yitwa Mupaniki ngo ni papa nyoko narasetse narayinseka bunyera ati ninda ati ni papa nyoko neza umwana ubona iyo umumirije nyine ngo yabikoze ya turaseka mu bibabaje ntacyo basize mute wumva uwo mugabo yitwa ngo iki ntago ndamubonera izina ni umugabo nyine ni papa ni umugabo wa nyine ni papa ni papa bari papa so ni uwakubyaye cyangwa wakureze have sabe ni papa umugabo wa nyoko ni papa nta kikomereza n'umugore wa so ni mama ni Mukaso aya ni mama tugiye ko umuntu amwita mama bitewe n'akamaro yakugiriye hari n'igihe umuntu akorera akakugirira akamaro kurusha Mukaso se ashobora no kuba nyoko akarutana nyoko wakwivaniye mu nda erega sabe turakuze kandi tubonye ibintu byinshi umwana ukuze ntabura nyina burya ntanabura se kadukomeze iyi ni kesi ikomeye unabuze ahantu nyihera kubera ko wazanyemo akantu kavuga ngo natabyemera arahomba ibintu byinshi kuko amufitiye umumaro niwe ufite runini mu buzima bwe gushaka bwa kabiri birashoboka ko uyu muntu yapfakaye cyangwa se yanakoze divorce akongera kwiremariye ibyo ni ibintu bibiri bishobora gutuma umugore yongera gushaka ashobora kuba rero abyariye iwabo akaba ashakanye umwana yabyaye gatatu yego ibyo byose birashoboka kuba washakana umwana ku mugabo utitwa papa wamubyaye
icyambere ndashaka kumubwira ko babyita ngo ni sakirireko gusangira umugabo na nyoko ni sakirireko hari nababa batwara ariko ariko ni sakirireko ni namahano umuntu adakira mu buzima icya kabiri umuntu yagutunga ariko ntago yakobeshaho yaramutunze urumva kare n'umukobwa mukuru wenda ari no kumurihira muri universite cyangwa inawe namurihiye cyangwa wenda cyangwa yamushakiye akazi cyangwa akazi cyangwa ndara namukoresha muri company ye nta wamenya buri wese abazicyunda mu mariye ariko ikintu ushaka kubabwira buri uyu muntu bita Yosefu dusoma muri bibiliya umugabo w'indahemuka wabikira mariye apana uwo ngo Yosefu umuhungu wa ntuze wa Yakobo ndumva ashobora kuba ari umuhungu wa Yakobo urabona Yosefu baramutwaye babeshya se ko yapfuye urugendo rwose yakoze ageze kwa Potifari yarageze ahantu haryoshye amuha ibintu byo mu rugo rwe rwose ariko ntiyamuha umugore umugore aramubenguka sibyo amaze kumubenguka Yosefu abona najya kuryamana n'uwo mugore arahomba bya bindi ashobora kuba yanahomba n'ubuzima bwe hari igihe ku isi duhitamo kurokora ubuzima bwacu ibintu byose n'abantu tukabitakaza ariko tukarokora ubuzima bwacu kuko njyewe ikintu nabonye ndi kuri isi hari igihe nabayeho nta kintu mfite kandi narigeze kugira ibintu hari n'igihe nabayeho bya bintu byagarutse ku isi ibintu biragenda bikongera bikagaruka ibintu dufite ni ibishyitsi rumwe biradusura ubundi bikigendera guhemuka rero kubw'ibintu buryo ubaze nabi kuko nta utagira ibintu imana yabimuhaye igihe cyose uzafata umwanzuro wo kurekura umuntu waguhaga ibintu ugomba kumenya ko hari akantu ugiye kujyamo kameze nka gereza ubundi gusubiza uyu mukobwa uyu mugabo we ntuzemere kuryamana nawe kabiri wemere uve no mu rugo rwa nyoko wagenda ugakora akazi ko mu rugo wagenda ugahinga wagenda ugacupira icyo nzi cyo ukimara gufata uyu mwanzuro hari ubuzima bubi urahita winjiramo nk'ubwo Yosefu yinjiyemo ubwo yangaga kuryamana n'uriya mugore ese ajya muri gereza iriya gereza rero isobanura guhita ujya ahantu ushobora kubura ya mafaranga ka kazi bwa buzima bya bintu byose wari urimo ukabibura kubwo kwanga guhemuka igihemu ni kibi ntigihera afazari ugenda ubwirirwa uburare ariko ntuye mu kirenge ko wakubyaye noneho mujye gusangira nawe ntakintu bapfana mujye gusa we n'uwo mugabo baragipfana kuko uwo mugabo ni umubiri umwe na nyina kandi n'umwana ni umubiri umwe na nyina ni papa we nta maraso amwe iyo umuntu aryamanye n'umuntu bahinduka umubiri umwe sabe ni ukuvuga ngo uyu mwana uwo ni umubyeyi we kuko ni umubiri umwe na nyina rero nabireke kandi nanone kubiganiriza nyina ashobora gutuma nyina asenya ndiwe nakwemera nkabwira mama nti ndumva ashaka kujya mu buzima bwanjye wenda nyina akarira ko yagize umwana w'ikirara ariko atarijijwe n'uko umugabo ashatse kumusambanyiriza umwana ni hahandi igihe hazamenyera ukuri n'ubundi hazashya aya burya ibintu bishyushye n'ibyahoze ntabwo ari bimwe ego hari igihe umuntu amenya ukuri ariko nyine kwarataye umuriro umuriro warazimye akavuga ati baba we urumva umenya ukuri umwana wawe ariho nabi ushobora no kwiyahura ariko ngiye maze kwiyubaka nazabwira mama ukuri nka kumubwira ariko nariyubatse cyangwa nkanamwihorera rega ukuri kose ntabwo ari kwiza ko kuvuga hari igihe ubona nubwira umuntu ukuri urasenya ibintu byinshi ugahitamo kuguceceka kugira ngo utagira ibyo usenya none se Yosefu yigeze avuga ko umugore yashatse kumufata ku ngufu kandi bahashyize ikinyoma gifite ikimenyetso arafungwa aricecekera abiha igihe rega igihe nicyo gisobanura ukuri abiha igihe kigeze imana imuha ibyo yari yaramuteganyirije nabyihorere nanamureke n'urwo rugo agerageza aruvemo ashinga ubuzima bwe kandi igihe cyose umuntu ari mu buzima bwo guhunga guhemuka imana ibana nawe nubwo ashobora kugira ngo imana ntari kumwe nayo atayibona ariko burya biri kumwe nawe mu buryo atabona imirarwana intambara zikomeye cyane kuko umuntu wese urwana no kudahemuka imana iramutabara kandi ikabana nawe mu buryo bumwe cyangwa ubundi narwana intambara yo kudahemuka ibindi mana izirwana ariko ntukore icyaha cyo gusangira umugabo na mama wawe ni sakirireko
Hanyuma pastor hari umugabo yashakanye n'umugore bagize fiancée bakundanye gihe gifatika pano kunguka abantu bavuga ngo mwakundanye gihe gito amezi abiri atatu ntago mu mwamenyanye mujye mwitonda mubanze mukundane gihe kirekire uyu nguyu yakundanye n'umufiancée we w'umukobwa bashingana urugo ibintu bimeze neza barasuranaga barasenganaga ari umuntu azi neza imico ye n'imigirire ye ndetse n'imigenzereze ye ku buryo ntaho yamuhisha mu mibanire ye nawe we bakiye muri fiancée iminsi irindwi ya mbere bamaze kurushinga umugabo atangira kubona ko batazabana kubera yuko umugore hari imigenzo akora idasanzwe umugore ntiyakoreshaga ubwiherero ahubwo yabikoreraga mu cyumba mu buryo runaka ariko nyine akabijyana muri mu bwiherero nyuma umugabo aza kumva neza ko kuzabana nawe ntibikunda uyu mugabo arimo aribaza ati se koko uyu muntu tuzabana nzihanganira uyu musaraba kugeza igihe nzapfira ndaruvamo ndabigenza nte wamugira iyihe nama ntiyahubutse mu gushakana n'uyu mugore kuko bakundanye igihe kirekire ariko bamaze kugera mu nzu babaye umwe nk'uko bivuga atangira kuvumbura ko wa mugore hari ibintu akora bidasanzwe ku buryo kubyihanganira ubuziraherezo bitoroshye nubwo urukundo rwihanganira byose abigenza ati ikintu cyose kirimo umwanzuro ushobora kurangizwa no gusenya nkitondaho byanga bikunda urumva ko ari naho byerekeza areme ikiganiro cyo ni icya mbere namuha pole kuko ukunda umuntu akakwihishamo n'ibintu bibabaje kandi iyo muvuga ngo mukunda n'igihe kirekire ngo ibiki ngo nturamumenya nabonye aho umuntu avana umukobwa mu kabari ya ijoro rimwe akamutahana iwe mu rugo uyu munsi akaba ari umugore w'indashyikirwa mbona naho umuntu arambagize umuntu imyaka umunani barabana mu cyumweru kimwe baratandukana rero ibintu byo gushaka rimwe na rimwe ntibigira formule ku buryo twashyiraho akadomo ya nibyo biba ari byiza ariko n'ibindi birakunda umuntu ni mugari kubana n'umuntu ugashiduka akora ibintu nk'ibyo urumva kigaragara ntibigeze bararana n'umunsi n'umwe mbere ngo abimenye urumva nyine za avance ashobora kuba ntayo yariye cyangwa akaba yarayiriye ku manywa ntayirya nijoro bamuraze byose birashoboka akayirya habona gusa batarara kwa witekaho akoma muni tekaho imbugo ziba ziri hano hanze muteka ba nyagasani imana yamamagaye ko yangaye aha ba niko babyita reka dukomeze iki kintu kirakomeye urumva ararwihanganiramo afite imigenzo imeze nko guterekera kugira nyine tazi nibyo ari byo atazi byari iki kintu gituma adakoresha toilette icyambere umugore ava mu muryango icyambere umugore ava mu muryango kabiri iyo avuye mu muryango nibwo wamukuye mu muryango nibwo umutuzanira nk'abapasiteri hanyuma ubu ikintu kigiye kuba ni iki nareme ikiganiro nk'uko babanje gukundana ari babiri areme ikiganiro hagati ye n'umugore amubaze impamvu ibimutera ayumve niyumva yakwihanganirwa ayihanganire kabiri niyumva itihanganirwa ahamagara umuryango ahamagara uwe ahamagare n'uwo mudamu kandi ahamagare ba bantu kuko mu muryango w'abanyebanga bafite ubumuntu kuko ntago ari ababyeyi gusa umuntu yagira n'imyaka 18 ariko afite ubumuntu kuruta mutesi wuzukuruje ya abahamagare abicaze kuko kuvuga ikibazo cyo mu rugo bisaba kuba wabanje kukiganiraho n'uwo mwashakanye hari umuntu uhita ahubwo agahita afata ibibazo byo mu rugo akabishyira mu bantu irya nayo ni defo ni n'inenge ikomeye cyane ishobora no gutuma usenya urugo amabanga y'urugo ntawe uhita yasohokana mu rugo utabanje kuganira n'umuntu wawe ngo ubone ko byanze hari n'ibitavugwa ibintu byose ntabwo babivugana n'ababiceceka bon ibyo ni byanga bitabaze inzego za gikristo nyine aribo bashumba ari biki nabo abitabaza ni byanga
azabaza umutima icyo gukora icyo gukora ha muntu wamuzirikiye aho hantu ukamuzirikire muri ako kadobo karimo iyo mwanda oya kandi ikindi jyewe ntabwo njya nikoreza abantu umutwaro nanjye ntakwikorera oya njye mvuga nyine ku rwego rwa mutesi ruri hasi cyane hari n'undi wamugira inama abantu bajye bandika no muri comment basi tujye n'inama akora iki kurumva hari ukuntu ikintu mba nuva kindenzeho icyo kintu kindenzeho nabanze yumve ko iyo migenzo byako nimwe nigeze kubabwira bya defocashe yaba ari defocashe kandi defocashe ni igihombo cy'uwarangwe cy'umuranguzi cyo wagiye kurangura iyo uranguye imari wayigeza mu Rwanda ugasanga oya burya baraguhangitse burya urihombera kuko ujya kuyizana warayirebye usanze rero ugeze uti ibintu birapfuye nibi haraho mwumvikana ukabasubiza ariko ubundi mu mategeko cyaguzwe ntabwo gisubizwa mu iduka no kuri fakture byabyanditseho so rero iki kiganiro kibe uko byagenda kose kibe amusobanura impamvu akorera ibintu byose mu ndobo ntaje muri toilette niyumva bitihanganirwa hamagara umuryango nibyanga hamagare baba padiri na pastori cyangwa bashe kubijyanye n'iyobokamana ibyo byose nibyanga azabaza umutima kuko iyo umuntu ababara wenyine dufite ukuntu twirirwa dutsindagira abantu ahantu natwe tutajya ngo bikunde ngo twitsindagire bikunde iyo umuntu ababara wenyine ibyo byose nibyanga aza we n'umutima bazaganire bazaganira afata icyemezo yego hanyuma hano hari undi ukugisha inama afite umukunzi bakundana cyangwa bakundanaga yego ariko arabibona ko yahindutse afite umusore bakundana ariko arimo arabibona ko yahindutse ndetse ko atakimukunda ariko umusore ntiyabibwiye umukobwa ati singukunda umukobwa rero ari mu gihirahiro akundana n'umuntu ariko arimo arabona ibimenyetso bimwereka ko umuntu bakundana yamwanze ariko ntiyabimubwiye yamwanze bucece niko navuga uwo muntu wamugira iyihe nama nawe abivemo nawe yicecekere icya mbere nshaka kubanza kumusobanurira buriya nta jambo rikomeye uzabona ku isi riruta guceceka kuba umuntu yarakwanze ariko ukavuga ngo ntavuga kutavuga ni message yes gucece ku bwabye bari message inakomeye cyane nta jambo ariko ushobora kumwibeshyaho umva yuko yakwanze kandi yifitiye n'ibindi bibazo yereka kuba abantu baceceka ntago ariko badafite icyo kuvuga nkubwira amakuru imitima iravugana imitima y'abantu bakundana iravugana nta nubwo abantu bakundana iteka ryose ntago bavugisha umuntu burya bavugisha imitima mitima ibiganiro ikintu giteye umukobwa kuvuga gutya ni ikiganiro kiri mu mitima ni iki imitima iri kuganira rero wowe ugarifuza ko iby'imitima iri kuvugana yabona umuntu abivugisha iki ururimi nibwo yaruhuka ndashaka kubwira ko kutavuga ni message ikomeye cyane uyu muhungu yaguhaye ahubwo ubishoboye ugendere kuri ritime ye erega rimwe rimwe ari kuri umuntu abyuka ntakuvugisha ejo ntakuvugisha aba ari kukubwira ngo sinshaka ko nawe umvugisha nta mwanya ufite mu buzima bwawe yes nicyo kintu bari kukubwira noneho ko umuntu ntakuvugisha ugatangira ukavugisha ntavuze uravuze uri mu biki ko umuntu yakubwiye ngo intero nyirurugateye bari yo wikiriza ari kukubwira ngo ntago ngikeneye kumpa mwaramutse ko nanjye ntayo naguhaye ibyo bintu ariko biraryana mute kamwandikira text ireshya n'ibi bibazo mfite hano muri telefone akagusubiza ngo okay kararyana cyane ukandika ikimesaje kireshya gutya kararyana ariko abashatse kukubwira ngo nta magambo mfite yo kuvugana nawe nicyo kintu abashaka kukubwira buriya nubona umuntu yacecetse kabiri gatatu kane gatanu wandi kugira gutwana ntavuga yaguhaye mesaje inakomeye cyane iruta no kuvuga ariko uruzi ko nta jambo riruta guceceka nuribona uzarimbwira burya nta jambo rikomeye nko guceceka burya umuntu acecetse abavuze guceceka ni igisubizo gikomeye cyane nese kiba kirimo yego kiba kirimo hoya imitima iravugana sabe wivugisha byinshi imitima iravugana ukuri abakuzi ukuri arakuzi abantu bavugana abantu bakundana buriya ni abahatari ibyo bihorera
abantu bakundana baraziranye abaziranye cyane bazi A na B na C bazi uko bazamuka bazi uko bamanuka bazi uko batambika bazi uko bicara ibintu byose babiziranyeho rero kuba ari kubaza ikibazo nk'iki nge namusubiza ko nta jambo rikomeye riruta guceceka kandi imitima iravugana ni iki imitima iri kuganira iki imitima iri kuganira nicyo gihari mutari gihumuntu yanga gufata umwanzuro akavuga ati reka mbe nitonze ntaza guhubuka ngasanga arimo arangerageza arebe kwihangana kwanjye ukuntu kungana ntagucecekanye kubera yuko akeneye nawe naceceke nawe naceceke ese umuntu niba yacecetse ukavuga ntavuga ukavuga ntavuge uramuvugishiriza iki nawe ceceka ujye uganira n'umutima w'umusengere wisuzume urebe ko ntacyo wakoze nubona ari ntacyo rega iyo tudafite umutima uducira urubanza tuba mu mahoro tukabyihorera nawe ceceka rega ikindi sabe duhura n'abantu tugakundana nabo bakuze kandi ntabwo tuba twabaremye ntituba twana babahetse nubwo tuba twana babyaye uko umuntu yaje burya ni nako yagenda hari ukuntu rero umuntu rimwe na rimwe tunanirwa kurekura ibitwiyaka kandi burya ni ryo banga ryo kwakira ibidusanga ukundi urababaza mute ntabwo rubabaza umuntu wakunze ntabwo rubabaza ruraryama uri kubyoroshye ni kubyoroshye ruraryama urukundo ruraryama biraryana ruraryana cyane kubabaza se ko wababara umuntu akakugirira n'imbabazi akaguhoza ariko urukundo ruryana ahantu ku isi tashima nta muntu n'umwe ushobora kuguhuhira ku gikomere cy'urukundo ntawubaho harakurya abantu ntibanabone ko hari kukurya wowe se ntabwo ujya ubona abantu bivugisha ariko iyo n'umuntu afata umwanzuro wo kujya kuri Grand Ubumwe Hotel urabona ukuntu ireshya agahitamo agasimbuka urutekereza kuri ya muntu biba bitamurenze kandi nyine iyo turuvuga abantu bumva ari ibisanzwe abantu bumva ari icyo ariko reka nkubwire wenda Imana iguhaye nko kuba kuri uyu musozi urubyiruko w'irimbo ngiye kwicwa n'agahinda mama we ko guhora nigunze urumva izo ndirimbo nakuze nsanga kandi ndi umwana nateze imodoka kuva mu gitondo none nayibuze izo zose njye nagenzuma mama yari ifite ubuga Toyota yabaze kuva i Kigali ujya i Butare buri iri ifuti ya Toyota kandi abamujyanye n'abafite Suzuki kwa Heri bayi bayi sinzongera gukuna izo si indirimbo naje nsanga ziri ku isi ugasanga izo zose rero niba abantu banduta bararirimbye izo ndirimbo ugomba kumenya ko ibyo bintu byahoze n'ubu ngubu biriho mu basenga birimo mu badasenga birimo mu bakuru birimo no mu batoya birimo mu bize birimo no mu batarize urukundo ntabwo umva uwize uragenda ukagira ngo ntandubwo yasoma n'igitabo na kimwe ugasanga ibintu byose yabyanze aryamye nkare ari kuvuza aryamye hasi ari kuvuza induru ariko yagutse bimwe byabaye none byanze neza ukavuga uti si umuntu ndamuhoresha iki rero ni ibintu byahozeho n'ubu biriho tutanariho nabwo bizahoraho ahubwo nyine dukwiriye kuganiraho ntitubyirengagize kuko bibaho kandi biri gutuma abana bacu bapfa cyangwa wenda natwe tukingana nabo twari dupfuye urumva rero urukundo ruranakaze uru rukundo tuba tuvuga ruranakaze cyane kuko rufite imbaraga ku rwego rwo hejuru maze kubona umuntu umwana namutese rwamusashije arimo asesa imigeri nk'umwana aririmba indirimbo z'abana b'imyaka 15 na 17 na 18 niza ba King James umutima uraryana iyo ubabaye ingufu zangu zigufasha guhindura imyumvire urumva n'iz'abana resi urumva nabo baziririmbye bakira abana urumva ese ninza tukajyana sinzicuza ibintu nk'ibyo nta nubwo rugira imyaka ninde se wakubeshye shabyihorera n'umusaza usanga ari guta inkonda ukamutesha inkonda ukamutesha inkonda kandi aka gakobwa ka 20 yakafunze telefone yakabuze kangana n'umwuzukuru we urumva yakabuze kuri telefone arimo yibaza ngo ubungubu kari hehe ndabigenza arimo avuga ati inkonda zihanagura atya urumva avuga ati namubuze mutese namu katuvuga izina ndamutese ntabwo yabaho adahari kandi reka nkubwire umuntu umwe nawavuze ngo afite ikibazo cy'uko yagisenga ashobora kuba yarapfuye ko ngo yajyaga amubwira ko ataba atariho iriya ntiyabivugaga byari byo ariya n'amarangamutima y'urukundo akorera mu gihe murimo hari igihe urimo ukabona umuntu atari ku isi nawe waba utayiriho hari igihe ukunda umuntu ukavuga ngo uyu muntu nanyanga nzapfa burya uba wumva uzapfa pe ako nyine ntahujya
ntaho ujyara kwanga ukabaho ukababara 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 bikakurya gihe kikagera ukabyakira ukazongera gutangira ubuzima ariko burimo igikomere burya umuntu banze ahorana igikomere akagira n'imbaraga zo kuba yakigenda hejuru ariko burya kiba gihari wenda mbaye bitarambayo hari gihe nanjye naba ntaragiye kuri uyu musozi wo kuvuga ibingibi rimwe na rimwe abantu benshi tuvuga ibintu twanyuzemo yego hano hari ikibazo rero cyo gisa naho gikomeye abakobwa babiri bakundanye n'umusore umwe abateretera icyarimo babiri message yandika imwe n'undi agahita yandika gusohokana umwe amusohokanye uyu munsi n'ejo nimugoroba niwe azasohokana kado uyu munsi amuhaye kado n'undi nawe amuhaye kado kandi zisa baza kwisanga bateretswa n'umusore umwe abateretesha ibintu bimwe ababwira amagambo amwe kandi bamukunda ku rugero rumwe kandi abakunda bose umwe muri urare arimo aravuga ati mbigenze nkomeze mpanyanyaze ndebe ko nzamutsindira mbivemo ndekere runaka bigende gute bihuye na love story ya contante na manguste twacishije hano ngira ni mu kwa kabiri cyangwa mu kwa mbere manguste na contante bakundaga abakobwa babiri beza cyane bakunda kujya devo imwe ariko contante atsindira manguste aramutwara ariko aba ngaba babiri bonono barashaka kubagira inama bagenze gute buriya ntibazakubeshye nta muntu ukunda abantu babiri icyarimwe abakunda umwe akararikira undi umutima w'umuntu umutima w'urukundo uruturi kuvuga apana rumwe rukunda bose nyine ba data bakundanye na ba mama bajya kutubyara ntabwo ujya ukunda abantu babiri icyarimwe ukunda umwe ukarambagiza n'undi noneho bikakunanira kurekura wa wundi ukunda kandi bikanakunanira kurekura wa wundi wundi hari ukuntu uba umeze nk'umuntu wenda kubashyira ku rugero rumwe ariko burya ntibazakubeshya umwe aba ari uwa mbere undi ari uwa kabiri ntabwo bose baba ari rimwe umukobwa aramenya gute niba ari uwa mbere cyangwa umwe aba ari rimwe undi ari kabiri noneho hari ukuntu ukunda umuntu ukamukunda akaba anafite n'imico mibi ariko ugakomeza ukamukunda iruhande rwe hari undi ufite imico myiza noneho kurekura wa wundi bikanga ariko ukumva wafatana wa wundi ikintu rero nshaka kubwira aba bakobwa buri wese agira igeno rye ntawe mbujije gukunda ikindi mu mugabo ni kure abagabo babika kure ntushobora kumenya ibyabo umugore yabitse kure nawe ko utamucikara ikindi kurambagiza ni uburenganzira bwe urumva n'abarambagize bombi amahitamo azaba ay'umugabo umukobwa rero arashaka kumenya icyo akora nakomeza akunde ugakunda umuntu uzi neza ko agutendeka none se yarasezeranye ndamucira iki ntegese wenda niwe kazungu narari zafata ndamucira iki ntege ndamukurira iki mu kibuga nakigumemo niba ntacyo kimutwaye gusa birinde kugira ibindi bintu bajyamo byo kuvuga ngo bagiye no mu mibonano mpuzabitsina ibintu nk'ibyo ngibyo kuko hari n'igihe umukobwa yemera kwitanga agatanga umubiri we kugira ngo nibura arebe ko yaba uwa mbere kubera kompetisiyo no kompetisiyo yireke weba wowe ukunde nkawe ukore nkawe naba ari uwawe imana yakugeneye azajyana wowe baho nkaho udafite undi muntu muhanganye genda umva yabivamo oya nabeho nkaho adafite undi muntu bahanganye amukunde nkawe agendeye ku cyo yamubwiye ntiwumve ko uhanganye na wa mukobwa mugenzi we ya gendera ku ijambo umuhungu yakubwiye kandi ntiwisiterese cyane ikindi ubika icyumba mwe ni umuntu barya urya uri menge iyo wabimenye urya uri menge ubika icyumba ushobora kuzahungiramo igihe azaba ahisemo utari wowe ariko ugomba kumenya ko uri ku isi umuhungu uri kugutereta ashobora kuba ari kugutereta n'abandi bakobwa 20 ugize amahirwe uramumenye wasanga ahubwo bafite ari 15 kandi bose ari kubabwirabateretera icyarimwe wowe ugize amahirwe umenya umwe bikoretse ko hari n'abandi baho nk'aho nta muntu muhanganye baho nk'aho uri ikinege nta wundi muntu hari abo twitiranwa ariko jyewe nta wundi uhari ndi nike ndihariye nk'injya rero gushaka guhangana ndaba nipfobeje ndaba nshatse kurema undi njyewe kandi ntawe uhari turitiranwa ariko ntawe dusa ibyiza byanjye n'ibibi byanjye mbyihariyeho ubwo rero baho nkawe uri ikinege nkaho nta wundi muntu muhanganye ukora ibyo ugomba gukora ariko nanone urya uri menge uvuge ngo turi benshi nabwiye abantu ko tugomba kuba ku isi nkaho tutari kamara igihe cyose uri mu bintu ujye umenya ko utari kamara umenye ngo
inyuma yanjye hari uwansimbura imbere yanjye hari undusha aho wicaye hahoze abandi aha nicaye hahoze abandi uwahagurutse yarahamaye ngo mpicare cyangwa bikundara imbere yanjye kandi arandusha ikindi inyuma yanjye hari undi witeguye kunsimbura rero ntago ndi kamara ku buryo nakwifata nkumva ko batamfite bitakunda bapfa oya nahari baba ibintu byabaho nahicaye ibintu byakorwa inyuma yanjye hari uwaza akabikora kuko nanjye uri imbere yanjye niwe nasimbuye kana wari ahandi so rero ntabwo uri kamara ba wowe wumve ngo nimba mpari bizakunda nta nahari bishobora gukunda undi yabikora yego hano hari umukobwa uhangayitse kandi ukeneye kumufasha kubona igisubizo yananiwe kubabarira uwamubenze sore yamuzanye mu rukundo bararyoherwa bari enjoyinga cyangwa gusanga n'amatunda barayariye hanyuma ari umusigamo ndarashenguka arababara ako gutanga imbabazi byaramunaniye seka arakubwa gusa abahungu bo nta bibazo baba bafite cy'abahungu se siwumvise uyu mugabo cyangwa barashinyiriza uyu mugabo washakanye n'umugore yagera yakajya akoresha akadobo urumva ukuntu ari ibintu biteye ubwoba ko kadobo tukihorere sabe igisubizo batanze kiragoranye ariko nta kundi reka dufate kari babiri nubwo ari umukobwa wabaje ariko reka twemere ko n'umuhungu nawe ari kubaza ibi bintu hari igihe byitwa ubuhemu ariko hari n'igihe bititwa ubuhemu niba umuntu akundanye nawe nk'uwiteguye kuba yagutakaza igihe icyo ari cyo cyose ibyo ari gushaka abaye atabibonye uyu muntu ntacyafite ku mana ikintu bita kurambagiza gutereta mu bitandukanye no kuba wasezeranye n'umuntu mu bitandukanye no kuba umuntu yiswe umugabo wawe niba umuntu ari kugutereta ntabwo ari umugabo wawe niba umuntu ari kukurambagiza ntabwo ari umugabo wawe tandukanya no gufata umukobwa utereta ngo umugire umugore wawe iyo abantu bari muri fiancaye bisobanuye ngo twabana cyangwa se nitwabana turi kwigana sibyo nshobora kuba narashimye ibintu 80 kuri wowe ariko wasigaye ibindi 20 ntazi muri 20 harimo kimwe ntashobora kwakira uko byagenda kose nahita nsezerera nkavuga ngo nk'ubujye nkavuga ngo umuntu ubandwa agaterekera sinabana nawe kandi wujuje ibisabwa byose ariko wishekamo ariko icya 99 kibaye kubandwa ukanaterekera ubwo rero ntitaye kugiye tumaranye naho twari twarageranye ndagusezeye kugira ngo nkuve mu mutima bizakugora yes uruhande rumwe ndamwumva kuko gukunda ni rimwe kandi gukunda ntabwo ari ikintu umuntu amira ngo nibyanga akiha agakiruke urukundo ni ubuzima urukundo ruri mu maraso ni ubuzima ruri mu marangamutima amarangamutima ntabwo rero ari ibintu umuntu ahita ajyamo ngo ahite yikuramo uyu mukobwa ndamwumva ahubwo ndagira inama abantu baba bari muri fiancaye ujye uba muri fiancaye uvuga ngo bishobora gukunda cyangwa ntibizakunde iyo warangije gutegura ibyo nuko ari bibiri iyo byanze ntabwo bigukomeretsa cyane nko kuba wari warishyizemo ko bishobora gukunda kuba umuntu ari kukurambagiza bitandukanye no kuba yakujyanye kuba rero warananiwe kumubabarira ni ya masezerano yaguhaga tuzabana uri umukobwa mwiza ntawe ukuruta uri ikibasumba uri iki ikindi sabe ukwiriye kwitondera wasanga uyu mukobwa yaramuguriye n'inzu usanga yaramuhaye gifite imodoka wasanga ikibabaza abantu burya bakivuga agace ntabwo ari uko umuntu agiye gusa ahubwo ibyo ajyanye igihe cye ajyanye amajoro yamuraje ajyanye ibitotsi bye ajyanye ubusugi bwe wenda ajyanye amafaranga ye ajyanye ibintu byinshi bishobora kuba bimubabaje urumva rero kunanirwa kubabarira uruhande rumwe ndamwumva hari impamvu cyangwa se ukaba yararukuzanyemo bitakurimo agatereta ukihangana ukagira ngo ukabyemera ukanaseba mu bantu kubera ko wemeye hari n'ukuntu abahungu bamwe mu bahungu bafite ubugome aragutereta ukamurushya yego agakoresha ibishoboka byose ukamwemera wamara kumwemera agahita aguta mu rukundo agahita yigendera rero King James yaririmbye indirimbo aravuga ngo
anzanye mu rukundo oya yitangire yaravuze ngo burye nzira ntibwira umugenzi ngo injye kurese mvuge ko umuntu muvura amaso akaba ari wowe areba nabi ngo nyamara ngo ugiye bukuntu wajurira ubabaye kandi ushavuye unsaba urukundo maze ndaruguha hadaciye kabiri uransika mfite amatsiko yo kumenya icyo warugamije ngo wanzanye mu rukundo ubonye mpageze uransika ya magambo asize umunyu wambwiraga yagiye ngo impano wampaga buri munsi ngo ibiki bintu byagenze gute urigendera ego wajurira uvuga uti wakabyara we wababariye ndi mfubyi urumva ukagira ngo uje gukunda muri oruferino urumva rero aka kantu umuntu wese ashobora kukibaza hari ukuntu umuntu aza ari nk'intumwa ya satani mu buzima bwawe aje kuzagusigira igikomere gusa tu nta kindi kintu kimuze satani amutumye kugukomeretsa hakaza ukamara kumwereka abasore bagenzi bawe n'abakobwa bagenzi bawe no mu rugo ukamwerekana n'ibiki byose yarangiza akabagutaye mu rukundo arigendera umwigisha imodoka ukanayigura akagutama agahita yigendera kandikisha n'umurengeye undi agahita amujyana noneho rero hari utuntu ushaka kubabwira icya mbere uyu muntu wamukuye naraye ndebye filime ya Irene uriya bita Oprah aherutse gukina imba yitwa ngo ndo wayangu urumva yari umugore uri mu cyaro ufite umugabo w'umukene haca umuhungu uri mu modoka nyine umuhungu w'i Kigali niko navuga aramureba aramukunda undi akajya mbwira ati ariko ni muke wa muto ni umugore w'umugabo ni umugore w'umuntu ndaravuga ati oyata umugabo we ntacyamumariye njye namufata nkamukarabya nkamusiga akimugeraho Oprah aramwiyama aramubwira ati urashaka iki ngenda umugore w'umugabo nshaka w'iki undi aratitiriza ariko ukabona yamukunze ariko bimwe nise urukundo rudashoboka rero ni urukundo rudashoboka waragukunze uzi ngo baragukunze do ni urukundo rudashoboka kandi ntirugire umusaruro usibye agahinda n'ishavu n'umubabaro bizagusigira igihe cyose uri mu rukundo rudashoboka iyo duhoza abantu bakomeretse tujye tunabanza kumenya inkundo barimo n'izo bakinnye izo arizo hari igihe aba ari zidashoboka byitwa urukundo ariko rudashoboka noneho igihe cyarageze uwo muhungu ahita amusigira business card amusigira n'amafaranga aramubwira ngo azamuhamagare abagore rero nyine tujya tworoha erega ni na byiza akoye urumva tukananirwa kwakira rimwe na rimwe ibintu turimo nyine ukavuga utubundi ubu bukene kubera ko ijambo ry'imana rivuga ngo kwifuza k'umugore guherera ku mugabo tubayeho mu buzima bwo kwifuriza ku bagabo hari ukuntu rero umugore nyine iyo adafite gusenga gufite n'urukundo n'ubumuntu buhamye hari igihe agusiga akavuga ati sinshoboye urugo rw'abatindi rw'abakene agahita yigendera so rero umugore nyine yageze ubwo we n'amafaranga n'umuhungu usa neza aramuhamagara igihe cyarageze umuhungu aragenda aramufata aramurongora aramujyana yewe urumva hamuvanye ku mugabo ku wundi mugabo umugore Oprah amaze kugera muri urwo rugo nawe akundwa n'abandi bahungu nabo barumukuramo bose abakina gutyo ni ukuvuga ngo rero bishobora kuba unaniwe kubabarira umuntu nyamara nawe hari undi unaniwe kukubabarira ubundi isi ntabwo igira ideni ihora yishyura hari igihe tuba mu buzima bwo kwishyura no kwishyurwa tugashaka kubabara dukundana abantu nyamara bari baje guhorera ba bandi twababaje mu gihe cyashize so rero uyu muntu ukubabaje ubundi yagukuye kwandi yagukuye wamukunze uvuye kwandi mbere y'ukunanirwa kumubabarira ikindi umuntu nagukunda yanze undi aba aguhaye mesaje ikubwira ngo nawe nzakwanga nkundi igihe cyawe kizagera nkundi undi niba ushobora gukunda umuntu ugashyiramo imbaraga ukamukura ku muntu menya ko nawe igitondo kimwe ukwaje niko nawe abandi bazashyiramo imbaraga bakamugukuraho rero icyo navuga umubabarire ntago wamubyaye kindi ndakumva singukomeretsa kundo ruravuna rukaryana ariko umuntu naza utazi yavuye ujye witegura ko yanagenda utazi yagiye kandi aho yavuye hava undi ntabwo umuhungu ari umwe mu isi cyokora umugabo wawe yaba umwe mu isi ujye ureba umugabo nk'aho ari umwe mu isi n'umugore nk'aho ari umwe mu isi nutamureba nk'aho ari umwe ukamura ko hari undi wamusimbura hari igihe utazamufata nk'uko akwiriye gufatwa bikaba byakuviramo no gusenya ariko fiance cyangwa umusore ntabwo ari umwe mu isi ku buryo yagenda ugahita ujya kwiyahura
nyina w'abahungu n'abakobwa no baracyari kubisabyara abandi. Ubuse hashika ababyeyi barahari. Barahari. Uzamubabarira icyambere ari giye Imana yakurinze ikintu kibutazi. Imana ikaba yarakurinze urugo rubi cyangwa umugabo ari kuzatuma ujya kwiyahura. Wo kabukirira. Mubabarira aho gushimira Imana uvuge ngo ndekuye ibigiye nta gihunga. Ngiye no kwakira ibije nta gahinda. Kandi igihe cyose utararekura ibyagiye no kwakira ibije nabyo birakugora. Kandi umuntu aza kuzanira urukundo akagusangana ibikomere. Katangira kumubaza ngo ubusewe ntuzamera nk'abandi. Ese ngo ubwo we ntuzaba nka runaka wowe. Sibona kwizerana. Nakwizerana. Icyo bintu ntago ngiyewe ntago ngomba kuzira abaguhemukiye. Kendi ngiyewe ntago nje ndi n'umusimbura wabo nje nkanje. Nyakira nkanje ureke kunyakira mu bikomere byahise hawe. Wimbihiriza wituma mbihirwa bitewe na ba runaka bace mu buzima bwawe bakasigamo ibimenyetso by'ibikomere. Gumana ibyo bintu ushaka kandi hano bishyire mu kindi cyumba cyangwa ushyire mu cyanjye ureke kumbihiriza undebera mu ishusho y'abantu baguhemukiye. Uriya rero nawe mubabarire kubabarira icyambere no kwibabarira. Iyo wananiwe kubabarira umuntu nawe warananiwe kwibabarira wishyira muri gereza. Wajya ku meza ukahamusanga mu nzira mwa muri kumwe uraryama mukaryamana akubuza ibyishimo gute se. Babarira umureka agende. Imana ifite abahungu benshi bazagukunda bakaguha n'urukundo. Hanije uzasanga ibyagiye byari bibi cyangwa byari bito cyane. Wowe babarira ubundi uzambwira. Yego. Agasuke studio aho ngaho kabazo gato. Umuntu afite fiance akamusubiza impeta yamwambitse. Inshuro ya mbere mwashwanya akayigusubiza n'ejo bundi akongera akayigusubiza. Niki iki kimenyetso kivuze iki mu rukundo? Ni fiance ntabwo ari copine. Umbaje ibintu nigeze gukora. Umbaje ibintu. Yego musubiza impeta. Yego. Nigeze kubikora. Ndamuhamagara twicara ahantu ngira gutya utakira ibyawe. Ndamubwira ntakira ikinyoma cyawe. Ndayimuhereza. Mubwira ko ntashoboye kugendana ikinyoma. Kuba umuntu yakwikura impeta bamwambitse. Akayigusubiza. Aba yamenye ko uri umunyabinyoma. Nanjye umuntu yari yankundiye mu binyoma. Mbimenya ko ari umuntu ufite undi. Ndetse banasezeranye. Hakorera nkubise ibikarito mu maso neza. Umunsi nabimenye naraye nderabunkera. Mwicaza ahantu twari twicaye. Azana iyo mpeta nonya ndahamwicaza nkuramo. Nakira ikinyoma cyawe. Rero umuntu nakora impeta akayigusubiza. Kibazo ntago ari we, kibazo ni wowe. Aba yabonye ibintu bitagenda neza. Gerageza ubikosore. Kuko dukunze guca imanza duhereye kuri gitera. Ntiturebe ku cyabimuteye. Kuki uyu muntu ari kugusubiza impeta? Ni ukubera iki? Koko erega fiance iraryoha. Ararara. Kuko akavanamo impeta. Iraryoha ko umuntu yakwambika impeta y'urukundo. Ni ibintu biryoshye cyane. Biba biryoshye cyane. Kambabwire abantu bafashe urukundo bararubishya. Ariko niba hari ikintu kiryoha kabisa ukumva umeze nk'umuntu uri mu ijuru ahantu utazi, ni fiancaye. Iraryoha pe. N'urukundo utaboneye hariya nta rundi uzigera ubona. Burya muri fiancaye umuhungu ariyandayanda akavuga n'ayo atigeze avuga. Ewana akakwemeza. Akora n'ibyo atigeze akora akakwemeza kugira ngo akuzane. Rero buriya urugo uzabamo ntabwo rujya kure ya fiancaye. Rero ntuzatekereza ibindi bintu uvuge ngo reka ngendebe ngo ningera azankunda ngo ningera bizemera we yaha. Ntawamenya ngo buriya yari yahubutse ngo yanga. Kareka burya hariya niho hantu mu gutereta mu kukurambagiza. Umuntu arabyuka wanyweye wariye wagize gute. Maze no mu rugo hari igihe yibagirwa ko unahari akazi kamukubise ari mu bindi n'ibiki byose. Urumva. Rero umuntu muri fiancaye nabona ari kubihirwa. Agakuramo impeta yawe akayigusubiza. Ikibazo ntago ari we. Ikibazo ni wowe. Ari kugusubiza ikinyoma. Yamenye ko turahatiriza yisubirane n'ukuri mbabarira. Iyo yisubiranye akakubabarira bibi kemutse se ubwo ngubwo. Ntago wowe kemutse abari kukugenzura kandi reka nkubwire ibintu byangiye muri fiancaye burya. Nubwo dukondana abantu ngo yaramunaniye ngo bamaze kubana. Ndabyemera ko umuntu akwihisha. Ariko no muri fiancaye umuntu arakwiyereka. Ahubwo kuko ufite amarangamutima y'urukundo no kumva uzihangana
ugerageza gutwikira kuko urukundo nyine umuntu akunda akunda ari impumyi. Umuntu umuntu ukunda iteka ryose ni impumyi. Burya akunda atabona. Ese uriya mukobwa ibi nibi nukuri ntabyo abona. Kuma muri mu biki uriya musore ibi nibi ntabyo mbona. Yabyaye hariya ntabyo abona. Aba ari impumyi neza itabona ubundi urwo. Iyo niyo vrai amour. Rukundo ruhundi. Andi bavuga amakosa yawe bakayaristinga. Bamuzanira impamvu igihumbi zo gutuma yanga mutese. Akabere kimwe gusa yatuma mukunda. Bagaceceka. Kandi izo mpamvu bafite ari ziri valide. Iki zigaragara. Bamubwiye ati ibi nibi ari ukuri. Akakabwiye ati mfite imwe gusa yatuma nkomeza kumukunda. Rero umuntu ukuramo impeta akayisubiza. Ngenda mwumva cyane nshingiye ku cyanteye kuyikuramo. Kabiri umuntu ashobora gusubiza impeta kuko yabonye ukurenzeho. Hari abantu batagira musimamo mu rukundo. Abona ufite igare akamwambika impeta hagati yazo wa moto nawe akamwambika indi hagati yazo w'imodoka nka kariya. Nawe akamwambika indi hagati yazo isumbuyeho nawe akamwambika indi kugeza kuri limousine nawe amwambika kugeza ku ndege akazageza iyava mu kirere aganuka akikubita hasi nka voka na wa wundi w'igare atakimwemeye. Rero umuntu ashobora gusubiza impeta kubera ko yabonye ukurenzeho. Ntabwo ukunda ariyo akunze ibyo ufite. Yabonye ufite ibikurenzeho ibirenze ibyawe. Ni uburyo bubiri umuntu ashobora gukuramo impeta akayigusubiza. Rero nubona ibyo bintu biri kuba uzisuzume urebe ko hari icyaha ufite. Urebe ko cyangwa se uyu muntu wakunze ari materialiste nabo babaho. Yego. Hano hari umubyeyi ufite ikibazo afite abana benshi bivuze ngo barenze umwe yabyaye ku bagabo batandukanye ariko abana be ntabyo bazi. Bamaze kuba bakuru bari mu myaka runaka bashobora kuba bashaka cyangwa se bashobora kuba bajya mu nzego runaka kandi handi burya wavuze uti umwana wakuze ntawura se ntawura nyina. Aho ngaho niho ukuri kugomba kugaragarira. Bamwe muri bo bagiye kumenyeshwa ko uwo babana nawe atari we se kandi hashize imyaka 20 cyangwa 20 na umubyeyi aragikemura ate abana baragikemura gute bakuze bazi neza ko papa yitwa runaka n'uyu nguyu turabibona ndetse n'umuryango ngo banabishyiramo ariko mu by'ukuri abaturanyi abo mu muryango bazi neza ko base batandukanye umubyeyi arabikemura ate abana barabikemura gute. Abaturanyi n'imiryango barabizi bo barabizi na nyina yarabizi ariko arabiceceka kwakundi ubwo bwanze kubwira abana papa yaje none ubwire papa noneho ugenduye papa kabizi tugiye kuryama utuntu nk'utwo ngutwo abana bakura bazi neza ko ntabarunaka ariko babaye bakuru hagiye gufatwa imyanzuro runaka ituma bimenyekana ko wenda ni mu gusaba no gukwa ndikwanga kuvuga uko bimeze ko runaka ari we wababyaye niwe ugomba kwambara ingofero. Ikibazo kiragaragaye wabikemura gute nk'umushumba wamugira ihe nama. Aha rero ntibiba burya bigomba gukemurwa n'umushumba. Bikemurwa nanditse bute ahubwo wabivuga nyine nk'umuntu. Nyine nk'umuntu. Mubyeyi ku isi abantu bagira amateka atandukanye. Cya mbere ntiwamenya impamvu uyu mugore yabyaye abana badahuje basi barenze batatu. Yego. Upfubyi bwabimutera. Ubukene bwabitera. Kwangwa byabimutera. Gutenguha byabimutera. Hari ibintu byinshi byatuma uyu muntu abyara abana badahuje basi. Noneho ugasanga uwo yagezeho bwa nyuma niwe wamubereye umugabo. Agatinya kubwira abana ukuri kubera ko abona wa mugabo anabaha urukundo rubakwiriye. Hari ibintu utabwira abana kugira ngo utabakomeretsa ariko hari n'imyaka abana bageramo ukaba wababwiza ukuri. Niba barakuze nababwiza ukuri ariko ni igikomere nanone. Urumva wari uzi uko ufite papa usanze wowe ntawe uhari cyangwa undi mukurikira nawe dore se
n'uyu nguyu iyo ibaye nka kese nakiriye ejo genda kumera kimwe kuri uyu mwana ni ikintu gikomeye muhisha se ariko uko agenda kura umuntu ntabwo nsi ukuntu umuntu aremye hari ibintu bigenda bimubamo ushobora gutuma amenya ko adahuje papa na babana icyambere azica z'abantu ababwira amateka ye ababwira uko yabayeho nuko yarwanye yabagwiriye yabarwanyeho abwira ati nabyaye uyu mukuru wanyu muri ubu buryo mbyara n'uyu nguyu muri uburyo mbyara n'uyu muri ubu buryo uyu muri kumwe ni papa wa runaka gusa ariko si papa wanyu bana banjye niyo mateka cya mbere ababwira ati ibyo se nabikoze kugira ngo ndengere ubuzima bwanyu ndebe ko mwakura icyo cyatumaga uyu yanteye inda ngira ngo arere uyu nguyu arana ntaye uyu araza ntera inda nzi ko azarera abana bingendekera gutya rero ariko n'ubuzima bwanyu narwaniriraga ngira ngo ndebe ko mwakura ariko uyu si we papa gusa icya mbere jyewe nakwambika ingofero umubyeyi wandeze bwa mbere wakubyaye se umubyeyi ni ugufitiye imbabazi so ni so ntabwo si njyewe ukunda kuvugira hano ko amaraso atari amazi ku mubyeyi w'umuntu adahinduka ariko nyina w'umwana n'umufitiye imbabazi kuba umubyeyi ni ukugira imbabazi z'abo wabyaye ni ukubapfira ni ukubitangira urandeze uranyitangiye urampfiriye ugiye ku kazi urakoze undihe amashuri urandwanye utarambyaye ngo ndakuze ngo nzari undi wambyaye yarambyaye ariko ntiyandeze kandi uburere buruta ubuvuke ndagushimira ko wabaye inzira yo kugira ngo imana ishyire kuri iyi si ariko ndashimira umubyeyi wanyakiriye akikorera umutwaro wanjye we umutwaro wamukoreye yarawikoreye kandi yarahawe ugejeje abishimirwe si n'ingofero njye namushimira mu ruhame nkaguha icyubahiro cy'ukuri papa wambyaye ntagomba no kukubahuka ariko ubundi nyirizina umubyeyi ukwiriye impundu ni uwareze umwana wagiriye imbabazi umwana akamurera ntago ari uwamubyaye akamujugunya uwamubyaye akwiriye impundu z'amezi icyenda cyangwa se akwiriye impundu z'uko yateye inda pe uwo yubahwe ise w'umuntu mama w'umuntu yubahwe ariko hubahwe cyane uwabashije kukurera akakubera umubyeyi atari umubyeyi erega ubu ngubu ugiyewe ibintu mama wanjye yambyaye yakora rimwe na rimwe ni ibisanzwe ibintu nakora darene ni ibisanzwe kuko ndi nyina namushyize ku isi ariko ibintu nakorera uwo ntabyaye nibyo bidasanzwe akwiriye no gukura akavuga ati ibi bintu ni ibiki uyu muntu ntiyambye ariko yaranyitangiye akwiriye kubahirwa ahagaragara n'ahatagaragara kuza kuba papa wo mu ikoti wo muri dote ngo ukeneye amagofero ngo ukeneye iki cyubahiro yesuwe ntibayiguhe ingofero n'ikoti ntibariguhereze ariko n'icyo uri bucyure ubundi ukwiriye icyubahiro ni uwabashije kurera umwana uwabashije kundera uwabashije kuba papa niwe ukwiriye icyubahiro n'undi ntakwiriye gusuzugurwa umubyeyi w'umuntu uko byagenda kose ni umubyeyi yego ariko azabibabwire kandi uwamurereye abana yubahwe ndetse cyane yabaye umubyeyi kabiri kandi wenda usibye abantu bitarabaho kurera umwana utabyaye biravuna uwundi abishya inkonda binsaba ushobora gukubita darene nkanamutuka aba namukira no mu maso aba namubwira n'amagambo yose nshatse aturutse ku mujinya darene akabyihanganira ariko kubikorera umwana ndera w'umugabo ntabwo bishoboka ndigengesera kuko ashobora kuvuga ngo ntabwo ari mama niyo mpamvu ari kunkorera ibingibi ari mu rwango kurera umwana utabyaye biravuna sabe biravuna bivuna umutima biravuna cyane bisaba imbaraga nubona umuntu yarareze umwana atabyaye uzamfashe umunkorere mu ntoki ni intwari
Yego. Biravuna cyane. Mwana akubwira amagambo agukomeretsa, akubwira ko impamvu ari ukutari nyina, akubwira ko impamvu ari ukutari iki, uri ukutari se utamubyaye, umuhana nk'uko hana bawe akavuga ibinebi, hakabaho n'izina ribi babatije abantu, ngo mukaso ngo sinyoko, ahantu hagiye haturuka ibyo bintu by'ubutindi, bakabizana mu bantu, umwana agakura baramuhaye iryo zina, kandi ugasanga wenda na nyina wamubyaye. Ntiyari no kumukorera ibyo ngibyo uri kumukorera cyangwa se wamubyaye ntiyari no kumukorera ibyo ngibyo umukorera. Rero ni ibintu bivuna umutima, bisaba kuba umubyeyi kabiri, bisaba gukorera Imana no gukorera umuntu, kandi ukitegura ko rimwe na rimwe n'uwo uri gukorera ashobora no kuzakura ntabikwiture. Bisaba kubiba gusa utiteze ikindi kizabivamo. Hirya wumva amagambo nuko atari nyina, n'umwana akaba yagenda akakuvuga, ariko nyine ni umutima uhora uva ariko ukihangana. Umuntu wese wareze umwana atabyaye, Imana imuha umugisha. Hari n'igihe urera umwana utabyaye akakubera inshuti kuruta abo wabyaye, akakubaha kuruta abo wabyaye, mugakundana kuruta abo wabyaye. Igihe cyose ntago ibintu biba bibi, hari igihe biba bibi, hari n'igihe biba byiza. Tujye dufata wenda impande zombi. Yego. Hano hari umuntu ufite fiance, barabura ukwezi kumwe ngo bakore ubukwe, ariko yavumbuye ko fiance yamubeshye CV. Abura ukwezi kumwe ngo bakore ubukwe kandi yamubeshye CV. Wenda yamubwiye ko akora mu kigo runaka gikomeye, wenda yamubwiye ko ari umuyobozi runaka, wenda yamubwiye ko afite imodoka cyangwa se ko afite ibiki, ko afite PhD, ko afite ibiki. Habura ukwezi kumwe arimo arabona ko uwo muntu yamukubise ibinyoma gusa, kandi yabibwiye umuryango n'abantu bazi neza ko agiye gushakana na runaka. Akubitanye n'ikibazo gikomeye. Hari ukuntu tuba dufite ibintu twubatse mbere y'uko dushaka, kandi ni uburenganzira bwacu. Ntavuga ngo nzabana n'umukobwa wize aya mashuri, kabiri sinshobora kubana n'umukobwa ukora aka kazi. Ni uburenganzira bwawe gutekereza gutyo, unabyubahirwe pe, kuko nawe ufite ibindi wubatse. Urwego ureberamo umugore wawe ni urwego rwawe. Noneho umuntu akaza akagukubita igikarito mu maso akakubwira ko akora muri Beneri kandi akora muri Mwarimu Sako, akakora imishinga ushingiye kuri iki, kuri standard yo hejuru y'umufiyanse wawe nyine ukomeye, akakubeshya ibintu nawe ukajya kubeshya umuryango. Ari umukozi wa ministeri ko avana ibintu hanze. Yego. Icyo kinyoma kibaho. Si nibyo gusa, hari n'ababeshya ubwoko. Cyangwa agace avukamo. Iwacu ni Kigali njyewe. Iwacu ni Kigali kandi ari uw'Inyamasheke. Ati iwacu ni Nyamasheke kandi ari uw'Inyaruguru. Ati iwacu ni Nyaruguru kandi ari umunyakigali. Urumva njyewe nigeze. Cyangwa ari umunyakenya. Cyangwa ari umunyarwanda. Wamenye Ikinyarwanda. Umuntu akakubeshya umwirondoro barawubeshya pe. Cyane. Kandi ugasanga njyewe aho maze gukurira naje no kumenya ko hari ubwoko ngo budashakana. Mperutse kurangira umuntu umugore, kuranga ntabwo ari ikibazo. Ndi umushumba, mfite abakobwa, mfite n'abahungu. Urumva we ni munseke. Urumva ndi umubyeyi kandi pe ingo rwose nagiye mumuranga zubahwe, mbona zirameze neza, ziraryoshye. N'abaranga kera bahozeho. Turari ukuntu amubwira ati paste mu bakobwa ufite wandangiyemo umukobwa. Nkamugani rero ntabwo naremye, ndaguha nimero ye ibindi wirwarize. Wemeye no kuvuga ko ari njye wayiguhaye. Ariko kukubwira ngo ni umwana mwiza ngo niki, wirwarize. Nibyo n'ibyawe. Aho nta cyaha mba nkoze. Rero barakundana. None umuhungu yaje kumbwira ko ngo yasanze ari ubwoko bwe. Batashakana ngo bikunde. Ngo mu bwoko bwabo ntago bashakana ngo bikunde, kandi sha bari bakundanye. None ubwo urumva rero iyo aza kumubeshya ubwoko no mu kidara ubukwe bwari gupfira, mukicara bagasanga ngo nabakiba baki. Ati ntago dushakana, abana ntibazabyara, dukoze amahano, ni nk'abanye na mushiki cyangwa musaza we. Hari n'ukubeshya ubwoko rero. Ati ndi umugunga kandi wenda ari umuntu uze pfiriye. Urumva mpamvu nkunda kuvuga abagunga, nagiye ahantu nsanga ngo abagore b'abagunga barankunda cyane. Imana ibahe umugisha, nongeye kubasuhuza ariko bazabwire n'abagunga bankunde. Sinzakundwa n'abagore gusa n'abagunga kazi. Sinzakundwa n'abagunga kazi gusa.
gusa nabyo bankunda ubwo nabankundisha n'abagabo babo iyo umuntu akubeshye seve nongene babwire ku rugo rushingiye ku kinyoma rurasenyuka ni gake cyane urugo rwubakiye ku kinyoma rudasenyuka arabura ukwezi kumwe rero ngo bakore ubukwe nabahagaritse ibintu byose arimo byose ayihagarike araseba mute aho gutinda ko nzaseba kubera ko nihuse nkayoba nashimishwa nuko nzaseba ko natinze kugenda ariko nkagera iyo najyaga guseba se byishe nde ubu se ninde upfa adasebye hakubwo muzi bisaba tumaze kurya murabona tutakivuga ubu se nitubayeho dufite imishinga dukora tukagira ibyo twinjiza guseba ntawe byishe uzaguseka ko yasebye reka nkubwire narababwiye ngo ninkora ibintu bikanga nzasekwa n'umuswa kuko umuhanga warabizi ko kugerageza bikanga bibaho nabahagaritse ibintu byose arimo abanze yongera aganire n'uyu mukobwa cyangwa n'uyu musore amubwire ngo kuki wambeshye wambeshye iki icyaguteye kumbeshya ni igiki babisubiremo arebe niba yamubabarira bagakomeza umushinga cyangwa niba yamureka agashaka undi kuko ibi bintu nabimenya ari kese mfite umuntu yabeshye ko ari impfubyi kandi afite se ubibutare abenshi barabikora ibyo bintu urumva umugabo byamunaniye kubyakira kumbe yajyaga ajya ibutare agiyeyo akamubwira ngo agiye gusura ngo ibiki ibintu nk'ibyo azi ko umukobwa ari uwe pfiriya za kabuga kumbe avuka ibutare na papa warahari kandi ariko ubundi kuba baba bagukunze badakunze umuryango wagiye wivuga ko umugisha w'imana ushobora no gutondagira yayandi ko imana itagira isoni wagiye wivuga ukuri umuntu akagukunda azi kuri mwene se byatsi wo kwa nyirabyatsi mukabande kibunaka wavukanye imyiro aha urumva azi kagukunda bizi neza ko wahinze imishike wenda mukamuhuriye Dubai ivuga ubwira umuntu umwirondoro wawe njyewe aho kunkunda imyaka icumi unkundiye icyo ntari cyo wanyenga mu minota icumi unyangiye icyo ndi cyo kubera ko mbabwiza ukuri mw'abana mwe ibintu muri gukira nabyo ntago mubizi urugo rwubakiye ku kinyoma uzi ko umukobwa aherutse yabeshye umuhungu nk'uko nguko uzi ko babanye none akaba yarasanze yari mushiki we yarangije kumutenda barabyaye baranashyingiwe none ngo hari bene baje kuva Tanzania mbese birazunguruka asanga uwo mukobwa ni mushiki we umugabo yarambwiye ati nsigaye njya mu cyumba nkabona ngiye kurongora mushiki wanjye umuntu anakivuyemo urangira iyihe nama ibyo ni byari nijya ntwara nkavuga ngo babishyire Rutayisire byananiye urumva nanjye nabuze inama njya ariko narakurikiye nsanga byavuye ku kinyoma umugabo yabeshye icya semuhanuka umukobwa yamubeshye yamubeshye nawe yamubeshye kavukire kambabwiza ukuri ni ukureka nkubwire ifi yawe ntawe uzayiroba igeno ry'imana rigira uko risa rikagendera buri wese ubuzima imana yaguteguriye imana ntihitiranye amazina amverope yawe yanditseho izina ryawe ibwira uyu muhungu umubwira aho uvuka umubwira amateka umubwire byose akwange cyangwa akwemere kuruta ko yagukundira mu cyo utari cyo igihe cyose umuntu agukundiye mu cyo utari cyo igitondo kimwe arabyuka akakwanga aguhoye n'ubundi icyo utari cyo ko yagukundiye icyo utari cyo kuko aba yarizeye icyo utari cyo iki kintu mfite umudamu ubabaye Sabe arababaye yabyaye umwana umwe ashyingirwa na Rimpare pe yari umukobwa w'umurundi wahaga mu Rwanda afite umwana w'imyaka niba ari cumi n'umwe umugabo araza aramukunda abo bantu twarasenganaga amaze kumukunda umwana yari afite akazi keza akora ahantu rwose mu bazungu kumbe uwo mugabo asize umugore muri Congo aba aramukunze turamushyingira do ni umugabo wo guhamya ko yashyingiwe ari isugi ubusugi bwe bujyana kwa papayi papa w'abana w'ahantu runaka aragenda umwana arashyingirwa turabasura tubaba hafi korari yacu ikajya kubaririmbira n'ibiki byose umugabo ashima imana ati kabisa kuva nabaho muri iki gihugu mpabonye umukobwa w'isugi amutera inda y'umwana w'umuhungu umunsi yabyaraga yagiye kubona abona nyina w'umuhungu yaje ariko ngo amenya ko haje n'undi mugore urumva uje kureba urugo umugabo we yubatse byarangiye umugabo amutaye
akazi yakoraga karagaze babazungu basura bagiye kugaruka muri ibi bihe bya corona umuyobozi wabo yaranapfuye urumva umu mwana arimo arangara ndetse ubu tuvugana na musize mu rugo rwanjye umwana afite se umugabo yaragiye muri ko ubari muri Amerika urumva iya mwandike aramutuka akamubwira ngo hitumpereza ngo hereza undi muntu wo mwana munzanire havuga ati se uwo muhaye ndamenya mujyanye he nta namureka byuze ngo baganire yamwambitse impeta basezerana mu Rwanda ubagiye ku mu divorce ejo azakubita hano imyaka 20 na urumva agiye ku mu divorce bamutuke ko nawe ngo yasenye urugo kandi baramukubise cya semuhanuka umuntu akamubeshya seve arababaye arababaye afite agahinda ku rugo rwo hejuru kandi ni impfubye hafite uwaririra hafite uwasanga umuntu amwangirije ubuzima gusa ngiye mbamukomeza amubwira ngo ejo hawe ni heza uko byagenda kose ejo hawe ni heza ushobora gufata iyi myaka 5 y'umubabaro n'igisuzuguriro ariko bwacyo ugatungurana afite igikomere aragira ati se byibuze mfite na nimero y'umenye arambarotse ntese nta mwene wabati ndamufite atuba muri Amerika iyo mwandikiye agira ngo tugiye kumusaba atunzwe nuko nuwa yasabye 10 yasabye 2 wa mwana afite se umwana afite igikomere ageze ku rwego yicarana akigunga akagira agahinda n'umwana ufite ubwenge bw'indenga kamere mwishuri ariko ageze ku rwego na nyina bashobora no kuburara umwana afite se cyaturutse kuki kuba se yarabeshye nde nyina umwirondoro ibi ndanabivuze n'uwakumva yagirira neza uwo muntu yambwira nkamuha nimero ye akamukomeza cyangwa akanamubwira ati humura wananambwira ati mbonye n'iyo gishoro cyo kujya gucuruza miti unacuruza n'ubuyeda arabukora n'akazi ko mu rugo aragakora ariko nyine urumva ntaba afite ahasiga umwana iki abarobereje kubana n'umwana we urumva ubucyo ko rumugira neza aramufashije umwana ajya kwiga ibikoresho byose ntibyuzuye uyu yarambwiye ati byibuze ari muri interna nanjye ndi gushaka byibuze ko na aho najya mbonekera kanakora biturutse kuki ku muntu wamubeshye seve ajya gushaka zinga agiye gushaka kumba ashatse umugabo w'abandi aramuta icyo cyose yari yashatse ya mpunzi yo mu rukundo zimwe nababwiye zimwe wirukanye igihugu cyazo iyo kijemo amahoro ziratahuka sigasiga ibimenyetso aho zahoze urumva kukubeshya rero seve uyu muntu ubumuretse hagarika ubanze muganire umenye impamvu y'ikinyoma urugo rwubakiye ku kinyoma ntirubaho rurasenyuka kereka iyo bigeze hejuru wabeshye ukamusaba imbabazi yaragukunze akihangana agapfa inzu idafite fondasiyo si ubwo yakubakiye reba fondasiyo y'ikinyoma fondasiyo y'ikinyoma ko byagenda kose ibintu birasenyuka nababihagaritse atitaye ngo masare yarafashwe n'ibiki abanze babicoca amenye impamvu yo kumubeshya asebe hakirikare cyangwa se babiganireho ntibasebe ariko ibyo arimo na stopping kinyoma ni kibi cyane mute reka tugane ku musozo hari ibindi bibazo udasubije tuzasubiza kuri session ikurikiyeho ahubwo nashaka guha umwanya wo kugira message uha abantu nayinsigaranye ibibazo bitatu kandi nabyo ntakwemera ko usubiza wihuta kubera yuko hari gahunda zindi tugomba kujyamo yabangiwe yaba wowe yego naguha umwanya wo kugira icyo ubwira abantu mu biri ku mutima wawe kuko nakubajije gusa nagukaranze mbese kandi nawe hari icyo uba wazanye ukwiye kubwira abantu niyo wankaranga ukareka nkigendera oya azakubazwa mu ijoro reka mbigiye muri mwiza buriya kurigira neza ndabikemura buriya gira neza bimwe mu bintu byatumye nanayishinga ni uko mpavugira ibitekerezo byanjye hano ndaza nkavuga ibitekerezo byanjye nkaba ntemerewe kuhashyira ibyanjye nizaniye nishakira ariko iyo ngeze kurigira neza mpashyira ibyanjye nabyo biranduhura niyo wambaza nkigendera it's okay ariko kuko mpaye umwanya wo kuvuga icya mbere ndagira ngo nshimire abakunzi banjye mperutse kujya mu mujyi mabonera ikintu kidasanzwe bon hari igihe umuntu aba hadakundwa yanakundwa akagira ngo ntago yakunzwe kubera igihe yatinze mu kudakundwa ndashaka gushimira abantu bankunda ni ukuri binkora ku mutima byankoze ku mutima kuba mfite abantu bankunda rimwe na rimwe n'ibintu mvuga
harije numvaga atari byakunugwa cyane ariko naje gusanga ku isi mfite abantu navukiye ntabwo ndi intyoza cyangwa mbe n'umuntu mukuru cyangwa mbe umuhanga n'umunyabwenge nakunze kubabwira ko nshobora kuba ndi nk'umunyeshuri wiga mu wa gatanu wigisha abo mu wa kane no mu wa gatatu no mu wa kabiri no mu wa mbere kumanuka hasi nanjye ndacyafite abari hejuru yanjye banyigisha urumva mbwira bumva abanyumva abasha kugendera kuri ritime yanjye abanyumva barahari urumva hari abo navukiye mfite ibintu navukanye byabo abo nibo ndi gushimira kandi abatanyumva nabo ntagomba kondana buri wese yumva abantu bari ku rwego rwe nshobora kuba ntari ku rwego rwabo nta nubwo ari itegeko ngo ibintu uvuga ibyo nemera byemerwe na bose nta nubwo ibyo bintu bibaho ntago bibaho nkuko nanjye ntemera byose niyo mpamvu nagomba kwemerwa na bose nta nubwo nemera bose niyo mpamvu nanjye ntagomba kwemerwa na bose ibyo ngibyo niko isi yubatse ndashimira abantu bankunda yaba bankunda ku magambo nabyo biraryoha no mu bikorwa gusa bikaryoha cyane mu bikorwa abankunda bagakora ibikorwa imana ibaha umugisha ni ukuri ndabirekonesa imana ibaha umugisha abankunda bakabivuga abankunda bakansengera imana ibaha umugisha mwinshi cyane abatankunda nabo muzambwire nikosore mumbwire icyo munyangira mbashe kuba nakwikosora kuko nabyo ntabwo twaterera iyo abantu nibakwanga ntukavuge ngo n'ubundi ngo ntabwo umuntu yakunwa oya igituma unyanga uzakimbwire zace mu gikari numbere imfura kuri nimero yanjye 0788381688 umbwire ngo ni iki gituma ntagukunda usaba imbabazi cyangwa se nikosore ibyo byose birashoboka ntungane nkawe ari n'ukwanga gusa kuko muri we ntakunda nta rukundo afite abantu batanga ibyo bafite rimwe na rimwe we afite inzangano gusa ibiganiro byose bari gukritika ni bibi ni biki yavuze nabi ubu ari guhiga tugamba nka dutatu turi mikosa nibyo biri bumwicaza akareba ntago ryabo abo ngabo ntago nibwo nubwo nabatindaho abo ntibazanabura so tukoze ikiganiro tuba tuvuze ibintu kandi bikora ku marangamutima y'abantu uwo dukomerekeje tubabarire ntago aricyo kiba cyatuzanye gukomeretsa abantu kandi uwumva hari ibyo umuntu yakosora cyangwa yamwunganira nawe arabyemerewe adusange imana ibahe umugisha ikindi navuga gira neza TV iri gukora ndetse n'ibikorwa byayo birakomeje nsoza kansomira ijambo tuba mu baheburayo icyo cya 13 mu ngo 16 niho hantu gira neza ishingiye haranditse ngo kugira neza no kugira ubuntu ntimukabyibagirwe kuko ibitambo bisa bityo ari byo binezeza imana hari igihe umuntu aba avuga ngo nakora iki imana ikanezerwa ubwo ndi gusubiza wa muntu umaze iminsi avuga ngo ni iki nakora imana ikanezerwa ni ukuri pe kugira neza wagira neza imana ikanezerwa ushobora kubaho uri umugiraneza ukaba mu buzima bunezeza imana n'abantu bose bakibaza ikintu gituma imana ikwitaho ikugirira neza ni uko nawe wayinejeje kugira neza ni ukwigomwa ni ukwitangira abandi iyo warangije gusobanukirwa ko uri umuntu w'abantu utekerereza abantu ariko iyo utarabisobanukirwa ureba hafi ugatangira kwikunda no kwitekerereza ubwawe ariko uri ku isi kubera abantu kugira neza no kugira ubuntu ntukabyibagirwe kuko ibitambo bisa bityo ari byo binezeza imana birashoboka ko waza ukamfasha kugira neza ntabwo se uwo mudamu wazamuzanye tukamuganiriza tukareba ko abantu bamufasha no gusanga ariko atanabikunda da abantu barababaye kandi no kwishyira hanze ntibyoroshye kandi ugira neza sabe abyumva mu matwi gusa uwasanga ari umbwira ati mpa nimero y'uwo mudamu mukomeze mubwire pole cyangwa mbe namuha na bibiri cyangwa na bitanu cyamuhe n'icumi cyamugure n'igitenge cyangwa mwishyure n'inzu cyangwa muhe n'igishoro cyangwa mwikundire byose nibishoboka nshuti se niva ku nzira rega n'aha no ku isi mbi ni ku nzira wamenya ari ibiki se ubundi wa mugani twese se uko bagiye badukunda ngayo nguko nyine ubwo mba nabivuze byarangiye mfite abantu banyandikiye hano ariko impamvu abantu banyandikira ni uko bazi ko mbafite njyewe ntabwo mfite ibintu ariko mfite abantu kandi abantu mfite bafite ibintu kandi ibintu bafite bajya babima tugakorera imana wa mbere yaranditse aravuga ngo nagusabaga yesu ashimwe nagusabaga ubufasha mushumba
ndimo kubona minerivale z'abana zirimo kongora n'ibikoresho ndakwinyize mu mbabazi z'Imana no mu rukundo rwinshi ugira untera inkunga uko ushobojwe kuri inshuro ntacyo nshoboye ariko ushobora kugishobora haguha nimero y'uyu muntu ukamutera inkunga iyo ni message ya mbere iya kabiri iravuga ngo muvandimwe wamfashije kondushye ni mwene so runaka ararushye gusa ararushye yambwiye ikintu yabonyaga akantu kagaseta ntafite igishoro abana wiwe no mupfakazi ibazo by'abapfakazi ngombwa kubitondora murabizi ko bisa ibyo kurya ibyo kwambara abana ibiki bintu nk'ibyo rero imana yagukoresha na ukamugirira neza waca mu gikarukanya kanimero ye nawe nayiguhereza undi yaranyandikiye arambwira ngo pastor narakubuze pe natsindishije abana banjye babiri birancanga nubu bicaye mu rugo dore ngabo nabakoherereje ngo urebe amanota bagize ngo ugire icyo wabakorera pe nk'umubyeyi wagira icyo ubakorera wifashije inshuti ufite nta nikayi mfite nta na school fees zabo pe bibereye mu rugo ubwo babaye batatu biga secondary ngayo amakuru mfite ndi umushumba mugenzi wawe ndakwinginze nkorera ubuvugizi ahari umeze nka Esther muri iki gihe ngo ntabare nta gikoresho na kimwe cyitwa ikishuri bafite birirwa barira reka turebe ni message birirwa ezi wagiye uzibika ngenda nzibika none se mute ufite abantu bangahe buretse urebe derundi nawe uyu niwe pastor kudaheruka kureruka kwabona kwa Sabe na amahoro cyangwa mwararwaye ndagukunda utugira inama nziza nda amahoro dore uburyo bwiza numva byakemuka ya ni benshi kuko ntago gusoma message n'undi ntacyo byaba bimaze dere no yampaye ni fomo y'inkweto bikido reba uyu no yampaye ni fomo reka da 315 kuko nabana batatu imana yishakira igitambo nta kindi nakora ko yanyandikiye urumva turaza gutanga contact ya Mutesi ku bantu bashaka kumufasha muri gira neza bakagira umunubwo yabo umunyeshuri umwe muhinduriye ubuzima ni kuri kose pe kandi ku ishuri umuntu agutwaza umusaraba sabe nese umuntu niya ntwaje umusaraba umwaka wose kuri Darirene kandi mboneyo no kumushimira yarakoze kandi umuntu aragutwaza akakugeza ahantu ndakagutwaza gutyo kugeza igihe kugeza ugezeyo urumva mfite abana babiri kandi biga mu mashuri akomeye wenda njyewe na papa wabo tutabonera ubushobozi wenda tufite bukeya ariko undi wongeyeho imana imuha umugisha ndashimira rero umuntu wantwaje Darirene umwaka wose imana imuha umugisha aho yagereje ahandi imana yarahatangiriye mbonereho gushima kandi wamfasha n'aba bantu urumva kugira neza no kugira ubuntu ntitukabyibagirwe nibyo bitambo binezeza imana biba bimbabaje nyine abantu banya kufasha nyine uburyo bwiza nuko ubushize twigeze gutanga nimero yawe hakagira umunyeshuri niba ni umuntu hari ushonje ibintu nk'ibyo ngiye yego hari n'umunyeshuri wize umwaka wose si numwe ni babiri hari umunyeshuri wabashije kujya mu ishuri akomeza amasomo kubera Pastor Mutesi nagira neza ye ministeri ye niyo mvuga bivuze ko na hano turaza gutanga nimero umuntu wumva yagira umunyeshuri afata ntazayahe Mutesi azamubwira ati mpuza n'uwo munyeshuri nkuko nanjye babikora n'umubwira ati ndagiye ndashaka kujya mfasha umunyeshuri amafaranga kunyureho ntihazagira umuntu umenya ko ari njyewe umwishyurira ndamubwira nti oya nabyo arabikora njye ntabwo kuri njyewe hari ukuntu ufasha umuntu njyewe hari uwabinkoze ndabyanga arambwira ati oya ikibazo uriya muntu nemeye minerivare gusa ariko buracyakambwira n'ibindi bibazo agatanga nimero yanjye akanteza n'abandi bantu kandi ntabishaka iyo bimeze gutyo umuntu aramufasha akabikora wowe nyine nkanjye wowe se ko ariko akazi urimo nkanjye ndi umunyamakuru ndamutse nivanze mu mafaranga njyewe niyo mpaye menshi ndayabagabanya burya ushobora kumpa menshi ukampa 200 kandi wawundi yari akeneye 120 mpitamo 130 mirongo ingahe yasigaye nkayagabanya n'abandi mba mfite wowe njyewe muha nimero nkamubwira nti banyagasani yagukoresha wowe njyewe n'uwanya kanimero ndayimuha ariko tugafasha aba bantu sinaba gusa mfite benshi yego ariko ushaka kuvuga uti nkeneye gufasha nuwo mfasha ndashimira hano uretse kumpa amayero 30 yo guha umukene ibyo kurya imana imuha umugisha
nawe Imana imuha umugisha. Mbese hari umuntu ambwira ati ndashaka kugaburira abakene kandi nakwizeye nk'umuntu ushobora kumfasha mbona utarya ibiryo by'abakene, nawe Imana imuha umugisha. Abantu barakora kandi tujye kwiga gushimira abantu bakora. Abantu barakora pe kandi cyane. Yego. Nanjye ubwanjye reka hari abakora mbese ndeka kubashimira. Kandi ariyo mpamvu nyine wavuze uti hari umuntu waguherekeje guheka umusaraba kuri hariya ni Daring. Oya n'ubu hari undi wakoze. Imana ijye ibaha umugisha. Mbese gutekereza ko ubundi napfuye kwimuka gusa Sabin. Hariya hantu ni heza, ntabwo ndi buvuge uko hameze ariko nyine ni heza cyane. Ngo Sabire nawe ujye gutura yose. Oya, ufite ahantu undi nta kibazo kandi waranahageze. Reka rero neza ndahashimira Imana n'ukuri. Tubishimira Imana cyane cyane uwo yakoresheje kugira ngo mbe mpari. Yego. Yubahwe pe. Reka dusoze n'isengesho. Ndaza kubaha nimero ya Pastor Mutesi kugira ngo ababibasha mugire umunyeshuri umwe mufasha cyangwa se muri abo bantu afite mwumvise nk'umudamu bari kumwe cyo wumva cyakorohera urebe icyo wamufasha. Nibi nakunanira umubwira uti jyana naye ariko iki gihe nshobora kuzagira icyo nkora. Nagira undi mukene umugeraho azaguhuze nawe umufashe. Yego. Mutereka dusenge Imana. Turagushimiye nyagasani Imana yacu, cyubahiro ni cyawe. Turagushyira hejuru kubwo urukundo n'imbabazi udahwema kutugirira. Tugushimiye kubwo iki kiganiro. Imbabazi zawe zigiherekeze mu mutima buri muntu wese cyagenewe muri iyi si. Kigira ibyo gisenya n'ibyo cyubaka, ibyo kirangiza n'ibyo gishyiraho. Iki kiganiro Mwami Imana ndakwinginze kugira ngo uwabajije ikibazo wese asubizwe kandi asubizwe nawe. Twebwe dusubije nk'abantu ariko turakwifuza ko wasubiza nk'Imana. Urakoze, cyubahiro ni cyawe. Tubisabye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Amen.